turasuhuje cyane cyane abavandimwe bari hirya no hino badukurikira kuri channel ya Sunrise MC. Turabakunda cyane kandi turabazirikana. Rero mwangiye gucuranga cyangwa se kigisirimba ngituye abantu bari hirya no hino cyane cyane abari Soudan yamajyepho, Juba, barimo abakozi b'Imana bacu abagifti barimo Nzomvu Sage na Jeanne. Turabakunda cyane kandi turabatahije cyane. Murakoze.